Kitafi uyu munsi yari goye cyane. Uko nyine aratambika aha. Urabize nyine aratambika abagabo ntabwo apfa kuva ngo uragere byo gutsinda stage babigoye. Turangiza mu musozo wenda babigoye kugira ngo ubatsinde. Ako icyiza refite n'ejo. Ejo ni umunsi wa nyuma usaba imbaraga. Hategenekanye ikizirimo. Ejo birashoboka ko natsinda etape kuko ahantu tuzakinira ni heza kuri njewe. Ntabwo nzasoza amanuka tuzasoza ahantu hazamuka nyine. Kwa sasa zamu kanuna vije nyine cyo kuzatera ejo cyo ufite gahunda kandi nka timu Rwanda gutwa tuzatwara etape ya nyuma.